يكفيه ayo ni barama shimana twebwe baririmbye nayo mwaba ngo mwato komera tukomere imana mashi mbere yuko ndirimba nashima imana ikintu cya mbere nshimira imana nuko nageze muri iri teraniro hakiri kare abantu babona ko kuza kare hari Karibu mana karibu, umucho no tumuri
ashira bitanibagira uzaba se hano magambo yakusabonye umwana atwari kuva ni ujya yarahetse sinzi tugora kibimbaho kuko bizashira sinzi tugora kabanye umwana zasiga sinzi tugora kabanye umwana nabo basaruha uzaba se hano magambo yakusabonye umwana atwari kuva ni ujya yarahetse Imani kandi nimureke mbabwire iri ni yerekwa rikomeye
Aba motari banyura hano ni benshi. Kuki wagize iryo shyamba? Akabatire kambe paritse ninjire mu nzu y'Imana. Mu mutungo ibiganza muvuga ngo Imana iguhe umugisha. Hanyuma rero mureke mbabwire Theo uririmbye indirimbo eshatu.